Ndabasuhuje cyane, amahoro y'Imana akomeza abane namwe. Rero reka nze mbereke uburyo uyu munsi nateguye agapizza mu rugo nkagasangira n'abana. Nawe wabikora, karoroshye cyane. Murabona uko biranatangiranye amagarama 500 y'ifarini, nsukamo ibiyiko bigera kuri bitatu by'ubuto, ndazana mfite amagi abiri meneramo, byose ni kubishyira mu ibori imwe, nta bintu birebire. Ubwo ifarini nashyizemo agasemburo gake, nashyizemo n'akunyu. Urabona amazi nashyizemo nayo ni amazi make cyane atageze kuri mililitiro 500, mililitiro 350. Ndavanga nyine, murabizi kuvanga igipondo ariko ushyiramo agatege. Ubwo nafashe ka purato kanjye nubwo nari nifitiye hafi, nshyiramo ako gasashe, ngasasamo neza kugira ngo nze kumenaho cya gipondero cyacu. Ufite n'indi purato washyiraho iyo ari yo yose ishobora kujya mu ifuru. Dore igipondo rero ku buryo cyari cyoroshye, kiba cyoroshye, niyo mpamvu nyine biba byoroshye kubikora. Ntabwo ari nka cya gipondero gikomeye gisaba kuzinga, ukongera ugakaraga, ukongera ugakubita. Iki cyo rwose iroroshye, n'umwana yayikora. Numva rero nagerageje nyine nkwiza hose mu ntango y'ipurato yanjye. Nari mfite fromage, urabona iyo fromage nyine nafashe gusa nari nayirapye, fromage isanzwe mu rugo, ndayifata ndayirapa utuntu shyiraho. Utwo ni utunyama nyine dutoya duseye, natwo nari nadukaranze, ariko ushatse ntiwadukaranga, nuko ntinya nyine ko inyama mbisi ubanje kudukarangamo gake byaba byiza kurushaho. Nyanyagizaho ugenda uvanga na fromage, uvangana n'inyama. Ako ni agapuwavuro rero k'icyatsi, ushatse washyiramo n'akabundi bwoko waba ufite, kaba k'umutuku, ak'umuhondo, uko ubishaka, cyangwa ugashyiramo imvange zose nta kibazo. Ubwo nyine urabona ukuntu byari bimeze. Sasa rero purato yanjye irarangiye. Aho ushyiramo nyine foromaje ushaka bitewe n'uburyo uyikunda, inyama nyinshi ushobora gushyiramo nta kibazo. Shyira mu ifuru yanjye nari nayicanye ku 180 nk'uko mubibona, shyiramo iminota 20, ntabwo bitinda rwose. Urabona ako kanya rero pizza mu minota 20 yari yahiye. Dore ukuntu isa, umva yari iryoshye, yari nziza rwose, kahiye neza, katsima kayo, agapate kayo ko hasi, nziza cyane. Uzayigerageze mu rugo, uzabireba, abana bazayirya bishime. Uba rwose washyizemo uturungo twawe ushaka, utunyama wadukaranze uburyo ushaka, ubundi warangiza ugakatagura nyine, ukarangiza mugasangira mu rugo mukirira. Ubwo rero ntiwibagirwe gusiga rero umfollowinze niba ubona ugakunze. Nawe rero aka gapizza uzagakore mu rugo, abana bazagakunda, muryoherwe. Rero dore ko gasa na hano nahise njyaho kugira ngo mbereke do pizza nziza ifashe iryoshye. Umva ngaho rero, nawe ubutaha mukomeze mubane nanjye. Niba ukunze kano kavideo rero, gahereze abandi bantu uzi bafite abana bakunda pizza, cyangwa niba nawe uyikunda wayikora iwawe. Bye bye.